Ayé mi, tèmi bá mi. Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn, ó sùn nìyẹn. Ibi sápá máa gbà ó, kò yé nìyàn o. Wewe bimeze bite? Sawa. Nyine boss, nkaba nta inzu ngo yo gukodesha. Ariko si kuki ukomanga igipangu nkaho ukomanga ku gipangu cy'iwanyu? Jesus is Lord. Ubu se urakomanga igipangu nimba uje gukodesha inzu, ntabwo urayikodesha wiyikomanga nkaho wayikodesheje wantu. Boss. Yesu! Ugiye ngo umuntu akomangije iki? Urutwe rube nk'urwa Biden wo mu gatega. Funke. Boss, ntako ni ukunsebya. Ni ukugusebya. Ni ukuri ni ukunsebya. Iyi ni ingeso mbi utazanongera. Ntaho nzongera ko nta kibazo, boss. Inzu uvayo nyikwereke. Dore inzu ni iyi ngiyi. Urayishyura angahe rero? Boss, iyi nzu koko ko nta kwanga. Turagendera kuri condition imwe, wa mugabo we. Ufite umugore? Ntawe ngira. Wakagombye kuba ufite umugore kugira ngo ntuzajye ubura ikode, njye mvugana n'umugore wawe. Abaramukoye se? Ubwo rero niba udafite umugore, iyi nzu igomba kujyamo umuntu ufite umugore kugira ngo twumvikane mu gihe wabuze amafaranga y'ikode. Ngaho utaha nimba ari Ako umugore boss, ufite. aya. Ubu ngubu umunsi nta hantu mfite ho kurara. Numbabarira ni ukuri umwodesha inzu. Ufite chérie? Nawe. Nta chérie ufite umuntu ungana uko? Nako ndamugira. Uramugira. Ubwo nyine mu gihe ukwezi kuzajya kuba kugiye kuzura, ujye umubwira aze twivuganire. Ndabizi wowe nta mafaranga wajya ubona rwose ku kwezi. Yesu! 25. Ako boss, rero bisa nk'aho amafaranga ngira. Nimba uyafite ntaribi, tuzaba tubivugana. Ntari nzambwira chérie wanjye aze kunsura. Ntaribi, ujye umubwira Ariko tuzaba tubivugana. bya faranga iwapi? Okay, ubwo nyine injira mu nzu utuze, nanjye reka ngende. Ngagenda. Umva, uzanyishyura nyuma y'ukwezi ku Cyagenda, inzu nayikodesheje, genda. Byarangiye. Ukwezi kurarangiye. Wiriwe neza, wa mugabo we? Mwiriwe. Umva igicucu ngo kiriwe, ndakaswe. Wiriwe ute n'ideni undimo sha? Banza wishyure ideni undimo ubone kuvuga ngo wiriwe. Vuga ngo wiriwe gakeya kubera ko ndimo ideni. Ariko boss, kuki wishyuza nabi? Uhita uza amafaranga yawe nzaguha rwose. Sha, umva rero twumvikane. Ngo nishyuza nabi? Mba nishyuza ibyanjye we. Gira vuba ubime maze ubone kuvuga ko nishyuza nabi. Yesu! Wajya nawe ugura n'umukire aho wajya uri umutindi we. Jesus is Lord. Cy'urutwe rubi gusa. Ntabwo ndimo amafaranga si yamereze ubone kuvuga ko ndi umutindi. Si uba mu nzu yanjye, amakaro nayigusize nkusiga uruhenje amavuta. Umva, mereza amafaranga yanjye ubone kumbwira ngo zenge zabaye zaturuhu. Funke! Uze kuza upfe kuyaguha. Funke! Rinda upfa kuyama. Umva, gira vuba umereze amafaranga, ahubwo nibirenga uyu munsi urwo rutwe ndaruhindura urufenesi. Yesu! Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Hasi ko kidakingura ra? Ubwo mpanga nk'aho iki gipangu ari icyaso. Kingura sha, uvane amagambo aho ngaho nk'ayo ubukezikezi. Yesu! Ahubwo boss, tuvugane inyuma y'iminota 20, y'iminota 60. Mpereza amafaranga yanjye, wambwiye yuko uyu munsi atari burenge sha. Boss, ntabwo ukunda amahoro. Umunsi ugizwe n'amasaha yose angahe? Mpereza amafaranga yanjye nigendere cyangwa uve mu nzu ugende urarara muri rigori da. Kanze nyakuzanire, ariko urwo runwa rwawe bakanze kanze nyakuzanire. Nureba naba ugakomeza kumbwira nabi, ndakuvana muri iyi nzu. Funke! Funke! N'ikibanguke sha. Bose akira. Umva, ibyo nyinisha wamurese. Nkubitiwe ku nzu yanjye. Ahubwo njye ndahita nanakwica. Jesus is Lord. Kumenya uko dutaha zana amafaranga ujyana, ahubwo zana n'ibyo biceri desi, zana. Mpereza, ndakura Zana ndakura n'ibyo wenda. biceri desi, zana. Ndakura n'inzu yanjye wiberemo ubuntu. Hey!